Umukobwa kasi yakundanaga n'umuhungu, ariko nanone umuhungu waza kwitaba Imana gusa kubera ko bari bararyamanye yaseze amuteye inda. Nuko umukobwa kasi agakomeza kwitegereza igipimo cy'uko atwite, arushaho kwicwa n'agahinda. Yanjye aravuga ati, "Nukuri wa mwana wanjye we ntwite, papa we ntabwo azigera kubona kuko ntabwo akiriho." N'agahinda umwana abaye imfubyi bakimutwite. Nuko umunsi umwe agiye mu kazi, hari umusore witwaga Adamu yakundanaga n'umukobwa nanone witwa Brittany. Gusa uwo mukobwa arirataga, ariko se wa musore we, urimo urareba ino myenda naguze nanone, si myiza. Umusore ati, niko bimeze, ariko nanone nawe ugiye uzi ibindi bintu nkunda, wakagombye kuba aribyo ugenda ugura. Uwo musore yakundanaga n'umukobwa, ariko nanone bakaba batarumvikanaga mu bintu byose, umukobwa yari umwirasi. Umukobwa rero akomeza kugenda abwira umusore Adamu ati, "Rwose urabizi ko ibyo ngibyo byawe ukunda n'amahitamo yawe byose ntabwo mba mbyitayeho." Ariko ubwirasi bw'umukobwa nibwo bwagiye butuma umusore agenda abona ko badakwiranye, nibwo bwagiye butuma urukundo rwe rutaramba. Aramubwira ati, "Rero wa musore we, urabizi ko nawe ibintu nkunda ntawe utabyitaho. Reka rero njye niyambarira uko nshaka, cyo mfa nuko ari wemba ndi kubyambarira." Bara rero ngo abantu badakwiranye usanga nanone hari ibintu bagenda bakunda kandi badahuriyeho. Ibyo kandi byo bigenda bizana intonganya igihe cyose bazaba ari kumwe babana, bakazabana mu nduru gusa. Umusore ati, "Noneho mbabarire kabisa." Umukobwa aravuga ati, "Ahubwo nagira nkubwire ko buri amafaranga yawe yose ngiye mbana nayabikuje ndi kugira nigurira utuntu twanjye nkunda. Ikarita zawe nizo nakoresheje kubera ko iyanjye amafaranga yari yashizeho." Umukobwa agenda agasesagura amafaranga y'umusore ashaka kwigurira ibintu akunda, agira ngo ajye agaragara neza ku bandi kubera ko ibyo umugabo yakundaga we ntabwo abishakaga. Buriya ngo iyo umugore adakunda umugabo we, usanga buri gihe ahora yagiye kandi akagenda ahantu umugabo atazi, kandi akagenda yambaye neza ibintu umugabo atahisemo. Hari abagore bameze gutyo, urasanga bagiye mu birori, bagiye mu bitaramo umugabo atabizi, kandi bagiye bikozeho burya ngo ntago bakunda umugabo wabo. Umusore ati, "Ngo nguki, ntumbwire ko amafaranga yanjye yose ugenda yakoresha mu bintu ntanafitemo n'amahitamo." Kobwa ati, "Ariko Adamu ari mu biki? Ntabwo njye nzafata utuntu twa makeya ngo njye ntwiyambika, urumva? Bigomba kuguhenda, ugomba kubyishyurira kugira ngo ubone umuntu umeze nkanjye, uteye neza, ufite umubiri mwiza, ugomba kujyungura." Umusore arabyumva, uru ni urukundo agiye ahura na rwo kera. Ati, "Kandi wa musore nanone reka nkubwire, buriya ugomba no kuzagira gutyo ukangurira n'impeta ya diyama irabagirana ugashyira kuri zino ntoki zanjye." Urabyumva se? "Kandi ugiye nkubwire kukubwira ngende seriyeze, ntabwo nzakomeza gutegereza ntambara impeta ya diyama ngiye ku ntoki zanjye." Nuko umusore yitegereje umukobwa arangije arambwira ati, "Rwose nta kibazo, ibi byose urimo uravuga nzabikora." Hari ukuntu buriya ngo usanga abasore bariziritse ku mukobwa mwiza cyane, ariko nanone umukobwa mwiza cyane akaba atabakunda, gusa bikabavuna kugira ngo bazamubone. Usanga umusore ahora avunika, ahora yahangayitse kugira ngo arebe ko yagumana umugore. Bakiri muri ibyo ngibyo banyuze kuri kasi, arimo aragwirirana, yananiwe, aratwite. Ndetse ngo umugore yatwite inda ntoya, atangira kugenda yumva disi agira n'isereri, aribwa mu nda, acitse intege ahantu hose, akandagira ikirenge ntigifate. Kasi nayo niko byari byamugendekeye. Adamu araza ati, "Rero ndagira nkubwire ngo rwose wa mukobwa wereka ngo ufashe, zana byose mbigutwaze humura." Kasi ati, "Murakoze cyane." Brittany nawe akomeza kugenda bireba umujinya uramwica. Bari abakobwa ngo ni abantu bafuha cyane n'abagore, ngo ntabwo bifuza ko n'umugabo wabo yasuhuza n'undi mugore. Ariko burya niba wizera umugabo wawe, ugomba no kumugirira icyizere mu bintu byose yakora, nubwo yaba arimo afasha undi mugore. Nuko Adamu aragenda abwira umukobwa ati, "Ntabwo wakabaye nawe rwose, uhitamo kugenda utwara ibintu biremeye." "Ariko nagira ngo mbwire ko papa wanjye buriya yarambwiye ngo ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukuzajya nshakira abantu bose umunezero, kandi nawe ntabwo nagusiga, ugomba kwishima, ngomba kugufasha." Umusore aravuga ati, "Kandi buri kintu cyiza cyane gishobora gutuma abantu bose bagira ibyishimo ni uko wagenda ubafasha ubagirira neza." Ariko nanone Brittany we akomeza kugenda arakara, yari umukobwa ukundana na Adamu, ariko we nta rukundo amugirira, ari ukumukura gusa ngo abone amafaranga yo kwiyitaho no gusa neza. Aranjaraza rero avuga ati, "Umva wa mugabo we, rero ne wa mugore we, ni mu mpinzira nitambukire kuko ibyo murimo ndabona rwose atari ibintu bizima, ntago njye mfite umwanya wo kwirirwa ntako bantu nk'aba ngaba." Umusore ati, "Noneho rero nta kundi ihangane, wigendere, ntabwo njye nasiga uno mukobwa." Nuko Brittany yageze hejuru rero arangije arabarindira, bari barimo bazamuka etaje kugira ngo agende ibyo bavuga. Umusore agenda abaza umukobwa ati, "Ariko se uri mushya muri ino nyubako se?" Umukobwa ati, "Niko bimeze, nanjye ndi mushya muri ino nyubako, aho mba ndahageze, nimuhumure, nimwihangane."
Ni ukuvuga ngo bari batuye muri etaje imwe, ariko nanone Kasi nta mugabo yagiraga. Mugabo yaritabye Imana mu minsi mike ishize, nabyo byatumye yimuka. Britney ati se ko nduzi none twite, ubu ngubu uyu muryango urabasha kuwunyura mora. Bakabaye barawugize munini ku buryo rwose azajya acamo nk'inki hakape. Mukobwa ariirataga. Umusore atari ko Britney noneho amagambo yawe nawe ni mabi cyane. Mukobwa arisekera ntabwo arabyitayeho. Ati nagira nkubwire ko rwose ibyo ngubyo ushaka kuvuga kuri uno mukobwa ntabwo ari byo, niba twite ntabwo ari nk'ihaka. Ni umuntu kandi nagira nkubwire ko niba aravuye no kwihahira arashonje. Kuba umuntu atwite ntabwo bivuga ko adasonza, agomba kwiyitaho akagubwa neza we n'umwana atwite. Adamu yakundaga abana, yakundaga n'abantu bakunda kuba ababyeyi. Nuko Adamu abwira umukobwa ati rero ratangiye nitwa Adamu, irindi zina nanone nitwa Samweli, ushatse wanyita Samu, ushatse wanyita Adamu nta kibazo. Ati rero twebwe twibera hano hejuru mu nyubako iri hejuru y'iyawe, nuramuka rwose ukeneye gufasha uzampamagare nzagufasha. Mukobwa ati niko bimeze rwose nzakubwira. Britney akagenda yumva umugabo avuga ati rero zansaba ubufasha rwose nzabuguha, akagenda arakara cyane. Mukobwa nawe ati nanjye nitwa Kasi, kandi ndagushimiye cyane kubera ko umfashije. Ubu rero ndagira nkubwire ko rwose ibigendanye n'umugabo wanjye ikarangije araceceka ntiyabivuga ko yapfuye, ariko twebwe twabibabwiye. Arambwira ati icyo nakubwira cyo ni uko nanjye mfite ikibazo kandi ndi njyenyine, nta mugabo mfite, ubuzima burangoye, ndanatwite. Ntabwo yavuze ibyatumye umugabo ataba hari, ariko yaragiye kubivuga arituriza arishyigikira, kuvuga ko uri umupfakazi kandi apfaka ukiri mutoya ni ibintu bibabaje cyane. Nuko Britney rero arabyumva aravuga ati Imana yanjye ntago nakwemera ukuntu rwose uno mukobwa ashobora kuba aba wenyine, akaba yarabaye umuntu w'umutindi uri aho ngaho, bashobora kuba baramwanze bakamwirukana. Mana yanjye wi, akaba yaraje akikodesherezamo hano pe. None se wa mukobwa ubundi byakugendekeye gute? Britney aravuza n'ubwira si bwinshi ati se umugabo wawe ni inzererezi izerera mu muhanda, ntabwo yashobora gukodeshereza inzu se? Mukobwa arirata. Adamu aravuga ati ceceka funga umunwa aho ngaho se. Kandi ati mvara takasi ngenda kwihanganishije, kandi nkwihanganishije bivuye ku mutima, ibyo bintu byose wahuye nabyo ni ukuri wihangane, ngenda umva byazanshimisha cyane, ngiye nguha ubufasha kuko inshingano yanjye no kuzana ibyishimo kuri ino si. Britney akomeza kubyumva atumva mugabo wanjye Adamu rero ndagira ngo uveyo uve kuri uwo mugore. Mukobwa arafuha kandi nanone ntabwo azi gufata neza umugabo. Burango ari abakobwa benshi cyane n'abagore baba bakeneye umugabo, ariko nanone bakaba batazi kumugumana. Ndagira ngo mbabwire ngo buriya gushaka umugabo ni kimwe, ariko no kumugumana ni ikindi. Ushobora kumushaka wamara kumugeza mu rugo ukamwirataho ukamufata uko wiboneye ngo waranarafatishije, nyamara nanone mukazatandukana akazakwanga, kuko rero ibintu bigabanura urukundo ni byinshi cyane. Ariko nanone ibintu byarukomeza nabyo ni byinshi cyane, uramutse ugiye ubimenya ukagenda ubikora byazatuma murambara n'uwo mukundana ibihe byose. Niba utarakana subscribe kandi wabikora nonaha kugira ngo tunukuntu ngo tujye tukugeraho. Nubwo umusore yakundaga umukobwa, ntabwo umukobwa yamukundaga by'ukuri. Ngo umugore udakunda umugabo we usanga ahora mu makritike y'ibyo umugabo akora, ati ibi ngibi ntabwo bikora neza, ntabwo ubwira neza, ntabwo ufata neza, ntabwo ngurira ibi, ntabwo ngurira amakanzu, ntabwo ngurira inkweto. Ugasanga umugabo ahora ari umuntu w'umunyamafuti gusa imbere y'umugore, ariko niba uri umugore ukaba ubikora umenye ko atari byiza. Nuko Samu yitegereje umugore rero utwite aravuga ati ni ukuri uteye agahinda, ariko Imana hari izagufashe. Ntabwo rata uri nk'ihaka nk'uko Britney abivuze, ahubwo uri umugore kandi uri umugore mwiza. Nuko Britney na Adamu bageze mu rugo, nigira muri smartphone Adamu ajya guteka. Hari ukuntu abagore ngo buriya baba bumva ari beza cyane, bigatuma batekereza ko ibintu byose umugabo akorera aba arimo yigura kugira ngo akunde abagumane, ariko ni amakosa. Uko byagenda kose umugabo nubwo yari umukene yaragushatse uri umugore mwiza, buriya bakwiriye icyubahiro, bakwiriye ko umwitaho ugaragaza kumwubaha. Nuko Britney agenda avuga rero ati rwose Adamu urabizi ko uriya mugore twahuye urabona aratwite, kandi ni wenyine nta mugabo agira, burasa ntago ari umuhombyira. Ati ariko se buriya Adamu we niba iki byamubayeho uriya mugore, mbega ukuntu ari na mubi, ese byaba ari ukubera ari mubira ko njyewe ndi mwiza, ese yaba atazi kwita ku mugabo wira akaba ari mpamvu umugabo yamutaye? Abagore benshi cyane barabibeshya ko mu buriri honyine ariho hantu hatuma umugabo atabavaho, ariko nagira ngo mubwire ko buriya mu buriri ntabwo ari ikintu cyongera umugabo aba akeneye. Umugabo aba akeneye icyubahiro, umugabo akeneye kwerekwa urukundo, kubwirwa neza no gushimirwa ibintu akora, kandi bakeneye no kwitabwaho agahabwa ibyo kurya. Adamu araza ati rero rwose nagira ngo mubwire ngo Britney buriya ntutekereze ibyo bintu byose ku bantu, ibyago nabyo bishobora kugwirira abantu kandi nta ruhare babigizemo.
Adamu aravuga ati bura rero nta gitekerezo na kimwe ufite rwose cyo kuba wavuga ku bintu yaba yagiye anyuramo. Mukobwa ati none se nawe nuko nko ushatse kumbwira se nawe ndakorambira rwose bigamba arimo aragenda umbwira ngewe ukuntu ubugenda ushaka gutekereza ku bintu byiza gusa ku bandi ngo babafasha ngo babazanire ibyishimo ntabyo ndimo. Mukobwa aravuga atuka umugabo. Umukobwa akomeza kugenda arabwira umugabo we ati ibintu utekereza byo kuba wafasha abantu ngo bagubwe neza ni ibintu by'abahombye gusa ubwo naho uri umuhombye. Aramutuka. Umukobwa arakomeza irata ku mugabo we rero ati wa mugabo wanjye we ugomba kugenda utekereza nk'abantu rwose babatsinze baba winner ntube nk'aba loser. Umugabo arakomeza aritekera ati ahubwo ashanga n'umwereke we yewe mbega agafoto wabonye ino meta ya zahabu mbonye kuri interineti si keza akano kameta ugomba kuzakangurira kugira ngo ngumane kuko ngendarenze. Umusore arijije ati ubuse kano kameta nkakubwire hikira bakiri muri ibyo ngibyo umuntu yarakomanze ati reka mbanze kureba umuntu ukomanze dandaje nkubwire ku by'iyo meta. Baritina ararakara ati mbega umuswa gusa sajya atambwiye iby'impeta yanjye se ngiye mbyitayeho. Mukobwa ntabwo yakundaga umusore bakundana ntabwo ajya yumva aguwe neza ngo yishime cyangwa baseke igihe bari kumwe. Buranga ikindi kintu kiranga umugore udakunda umugabo we ngo usange ari kumwe n'umugabo we nta byishimo biba bihari baba bari mu nduru batongana umugore avuga ibitagenda neza ku mugabo gusa nta kanyamuneza nta mwitaho nta mutekera ntiyita ku myambarire ye ntiyita ku kuryama kwe aba yitayeho we wenyine. Umukobwa nawe yahoraga yitayeho ashaka gusa neza gusa yasohotse mu bandi ariko ku mugabo we wapi. Nuko umugabo yagiye gukingura rero asanga n'abantu bashya none baje. Umugabo ati rero Adamu Samweli tegera nkubwire ko rwose mu muryango wanjye havutse ikibazo kandi kihutirwa nanjye ndumva rwose cyanejeje umutwe ubu rero ndabizi kuri inshuti yanjye kandi ukunda ko abantu baba baguwe neza muzane uyu n'umwana wacu Robin kugira ngo we wamwitaho umurinde umusigarane amasaha make yangiye kuri ngiye gukemura ikibazo cyo mu muryango. Adamu ati ni ukuri rwose ndamugumbana ndamusigarana ahumura. Adamu yakundaga abana ariko nanone Britney we ntabwo akundaga abana bari batandukanye mu mahitamo yabo ntabwo bari bakwiranye. Nuko umugabo rero aramubwira ati rwose ndagushimiye cyane kuko wemeye kuba wasigara n'umwana. Umugabo arangije abwira umwana ati rwose usigare muri uru rugo kandi nizeye ko uraza kugubwa neza muri rwo. Adamu yahoraga yumva Buritse navuga ngo ntabwo ashaka abana umugore utwiyitenga ameze nk'inkaka ariko nabonye umwana wo gusigarana agiye kumwereka neza by'ukuri umugore bakundana uwo ari we. Umwana ati rwose ndabizi ko Adamu ari umuntu mwiza turasigarana neza humura papa. Nuko umugabo yarabaseze arigendera ati rwose ndagushimiye cyane ko wemeye kumfasha Adamu. Adamu ati rwose humura nta kibazo mubyeyi. Nuko yafashe umwana amuzana mu nzu arambwira ati rero umwana wacu ubungubu ndarindimo banateka ugiye kuba wicaye urebe ka televiziyo ubundi ibiryo nimara gushya ndaza kuza dukine na game sibyo. Urabizi ko dufite amagame menshi cyane tugenda dukunda. Umwana ati rwose nibyo niko bimeze nanjye nkunda gukina zaje ubwo reka tuze kuba twabikina numara guteka. Umwana agiye kwicara Britney nawe arangije abaza Adamu ati none se ubundi dukeneye ko kuko twagira umwana ari muri uru rugo ese koko ni ngombwa ko waza n'umwana uno munsi njye ibintu by'abana ntabwo mbikunda nanga abana. Mukobwa aravuga Adamu ati ariko uriya n'umwana mukuru yitwa Robin ise yavuze ko yagize akabazo mu muryango adusaba ko twamusigarana. Britney ati ariko se noneho ibyo bintu noneho ni ibiki byo kugenda ufasha abantu kugenda naho ubasigaranira abana ati njye ntabwo nshaka kuguma aha ngaha n'abana n'ibimwira byabo rero bigenda bihongo bakaba mazuru. Mukobwa arirataga ariko nawe uko byagenda kose bayo umwana nawe ibyo bimwira byagiye biza bakamupfuna ariko arirata. Mugabo ati Robin ni umwana mukuru humura ntabwo ibyo ngibyo ariko bimeze kandi n'umwana mwiza ntabwo akubagana atari koneze ko umunsi umwe ahari uzahindura ibitekerezo byawe kugendanye n'abana wemere ubyara umwana. Mukobwa ati ahubwo se we wasaze noneho wataye ubwenge ari wowe njye ntabwo ashobora guhindura ibitekerezo ngo mbe nakunda abana ngo mbe nabyara urabona n'umubiri wanjye uteye neza gutya w'igitomati w'igisoposopu njyewe najya kuwangiza ngo ndi gutwitamwe umwana se ntiyabushyiramo ikintu cy'icyana ngo kiri kubyimbya mu nda yanjye ngo kiri gutuma amabere yanjye akura ngo ndikonsa nirwa ngiye ndi gukora muri za pampegisi ndi gusukura umwana urabona ngiye nabyemera. Umugabo disi yarumiwe. Umukobwa arambwira ati ngiye aho kugira ngo ngiye muri ibyo ngibyo rwose ngo nimbona twita umwana ngo nimo ndabyara umubiri wanjye ujya guhindagurika ujya kwangirika nahitamo gupfa. Umugabo ati none se ndabyumva ntabwo ushaka kubyarana nanjye nibura se wakwemera ukaba uri gufasha uriya mwana mugakina mugiye ndimo ndateka. Umukobwa ati ibyo se ibyo ntago mbizi ariko reka wenda ngende mbe mwicaye iruhande ntacyo
ubwo mukobwa aragiye icara ruhande rw'umwana Robini. Arangiye subirira muri smartphone ajya kwirebera amafoto kuri Instagram. Umwana ari amubwira ati rwose ntabwo njye ndi gukunda kureba televiziyo muri aka kanya, ahubwo se urashaka kuba waza tugakina n'umukino umwe. Arakomeza yirebera muri smartphone. Umwana azana umusego ati none se urabona no musego ubu ntabwo wakwemera ugafata n'abandi musego tukaba twanayikinana. Umukobwa yanga kuvuga, umukobwa mwiza w'ikimero umugabo we yaramukunze, ariko uyu aba yumva ko umugabo yakora ibintu byose arimo aramwiguraho kugira ngo akunde bagumane. Ariko wowe niwe ufite umugabo mukundana, nubwo wabakeka ko mudakwiranye uzamuha icyubahiro, uzakora uko ushoboye kose umuhe icyubahiro. Umwana araza mujya mu maso ati dore kano ni agapupe wose kitwa Tiffany, ubusa ntabwo wazanga ngo nako twe tugakinanara. Umugore afata igipapa ajogonya hasi nkora imbere se wacyana we ntabwo mbyitayeho. Umwana atari ko kubera icyo njugunye igipupe hasi itina ati umva mva mu maso wa mwana we. Nuko yasunitse umwana, umwana agwa hasi ntabwo akunda abana. Adamu araza atari ko n'ibiki bitari kugenda neza ahangaha ati mwana wa umeze neza se, ese byagenze gute ku gapupe kawe ka Tiffany? Ati no mukobwa wawe ni uko ajugunye hasi, ese kubera iki ari umuntu mubi? Adamu ati umva rero Britney ndakubwiye. Britney ati njye ntabwo mfite umwanya wo kuba najya muri ibi ngibi byo kwita ku bana, kandi noneho ntabwo njye nakwemera kuba n'umuntu urera abana. Reka mbe mvuye muri urugo rwayo banze ukora ibyo ukora, umwana naza gutaha nibwo ndagaruka aho kugira ngo mbe hamwe n'abana ngiye nanava muri urugo nkanagenda. Umugore yari mwiza cyane yarirataga ariko we niwe uri mwiza ntuzirate, kubera ko buriya ngo baca umugani ngo ihene ngo yikanze ubwiza ngo yanga kurisha biri ndabwira itarishije. Yikanze ubwiza yanga kwita ku mugabo we ariko ushobora kuzamuviramo atanamubonye. Ndagira mabwire ko kandi ari ibingibi ndi kugenda mbabwira bituma abakobwa beza cyane bikimera usanga barabuze n'abagabo. Ni ukubera ibintu burya bagenda bikora biyumvamo ko umusore wese waba bakunze ko ibintu byose yabakorera akaba ari kubiguraho, bikazatuma avuga ati n'umukobwa ntabwo nazashobora kumubera umugabo akamureka akigendera. Nyamara ugasanga abakobwa babita babi badasa neza nibo bubatse ingo bafite abagabo bameranye neza. Niba nawe uri umukobwa mwiza cyane uri bakano ga filime ugakuremo isomo, umukobwa aragiye amanura imyenda aravuga ati njye aho kugira ngo mfate nirirwe ndi gupfuna umwana ibintu by'ibimwira biri kuva mu mazuru ndagiye ntabwo nakabyemera. Nuko yarasohotse arigendera. Agisohoka gikingura urugi akubitana na kasi na waje kureba Adamu ngo amuhe ubufasha. Mana yanjye noneho arasakuza ati umva wa mugore we ndagira ngo nawe uve muri uru rugo kandi. Ese uravamo cyangwa ntago uvamo? Umugore aramwihorera yari azi ko umukobwa ari umugome ahubwo arinjira ati ntaho njya. Nuko kandi Britney yasohotse arigendera, ariko ko asohotse nanone hinjira kasi. Ndagira nkubwire ko buriya umugore uba wirata ngo yava mu rugo ajya amenya ko buryo ashobora no kuba hakwinjiramo n'ubundi kandi mwiza kumuruta. Nuko kandi nanone Adamu yahise aza aravuga ati none se bumeze mute kasi? Ati Adamu bumeze mute se mwebwe? Ati nanone reka nizere ko ntarimo mbatesha umwanya sibyo? Adamu ati niko bimeze ntabwo uri kudutesha umwanya. None se ukeneye ubufasha bwanjye se nkuko nagiye mbikubwira? Ati njye ntabwo nkeneye ubufasha bwawe, ahubwo nakomeje kugutekerezaho numva nkwiriye kuba naza nkagushimira uburyo wamfashije n'ukuntu wankomeje ukankiza amagambo mabi y'uriya mukobwa. Ati ubu rero nakukoreye akantu k'akaburasari ko kwambara ku kaboko nari nkakuzaniye, ntabwo ugahenze rwose nako nikoreye njyewe ubwanjye, ariko ndagira ngo nkaguhe kandi ukakire. Namwe disi mugiye umenya gushimira, nanjye ndagira ngo mbabwire ko baranze gushimira cyane. Ndabashimiye cyane ko mwakunze Gira Ubuzima TV mukaba muri kuri bakano gakuru wakanda subscribe. Ndamushimiye cyane nawe utarayikanda wabikora none ahangaha, ndetse kandi umva kano gakuru wagakunze wakanda like nta kibazo. Ufite igitekerezo watwandikira muri comment, nabyo rwose ni ibintu byiza cyane. Nuko kandi umwana nawe yahise aza Robin aravuga ati rwose ni byiza cyane, ese wanyigisha kano kantu ukuntu nagakoze kugira ngo ntange nzajye ngakora? Kasi ati rwose nzakwigisha mwana humura, ese witwa nde? Mwana ati njye nitwa Robini, papa wanjye nyine yasize ahangaha, hari ikibazo yagiye gukemura cyo mu muryango ngo cyihutirwa. Uno mugabo rero Adamu arimo arateka, ese ko mutari buze kuba mwabona uko muganira? Ukunda gukina ngo uze tube turi kwikinira? Adamu ati uyu mwana rwose akeneye umuntu waba akina na pe kuko ndacyarimo ndateka. Kasi ati nta kibazo reka nze tube dukina. Umwana ati noneho rero reka tube dukina n'imisego. Ubwo kandi umukino waratangiye, Adamu byose arabireba. Buri uko byagenda kose usanga abakobwa n'abagore ari abantu bagiye bafite itandukaniro kandi habane cyane. Mu gihe umwe yanze gukora ku mwana undi yemeye kuba yakina nawe, mu gihe umwe yanze kuganiriza umwana undi yemeye kuba yaganira nawe. Ariko nagira ngo mbabwire ko uko byagenda kose buriya abagabo bose kuri no se bakunda umugore ukunda abana.
kuwa busa kose, kuwa buteye kose, abagabo bakunda umugore ukunda abana. Buriya ngiye abona wita ku mwana kandi ukita ku mwana mwabyaranye, ukemera ukamutwita bakabana kubaga cyangwa se ndika kurya, ukamwonsa ukamuhibere, nago umugabo ashobora kuzakwanga. Nubwo yaba guca inyuma kubera irari rye, ariko arataha agataha mu rugo rwawe, azi ko ari we mugore w'ingenzi ku buzima bwe. Nuko bakomeje kwishima no gukina. Ibyishimo bose byarabasabye, Adamu nawe yarahishije araza abafasha gukina. Yifuza ibyishimo by'umuryango, yifuzaga umwana, ariko nanone Britney we yari yarabyanze. Nuko Britney nawe yasohotse arigendera, yari afite gahunda zo kuba yagiye. Kandi uzasanga buri umugore udakunda umugabo we afite amabanga menshi cyane ahora ahisha. Ugasanga yishimira abandi bagabo nanone ibyo bakora cyangwa uko basa cyangwa ibyo bavuga, agasuzugura umugabo we ibintu byose abagenda amutegeka. Adamu yabwiye Britney ati genda ube wita kuri uriya mwana, umukobwa arabyanga. Niba nawe ufite umugore ugusuzugura, ujye umenya ngo buriya ntabwo agukunda, nanabikubwira azaba kubeshya. Buriya rero ngo umugore nanone udakunda umugabo we uzasanga atemera kujya nawe inama. Umugabo yashaka kugira ngo bicare bajye inama, umugore agahita yanga akigendera cyangwa se bagatongana. Adamu yabwiye Britney ati rero ndagira ngo tujye inama y'ukuntu wahindura ibitekerezo ukazabyara undi mwana. Umukobwa arabyanga. Ibyo ni ibimenyetso bigaragaza umugore udakunda umugabo. Gira ubuzima arimo aragenda yibabwira byose. Kugira ngo niba nawe uri umugore utakundaga umugabo wawe ugenda ubimenya, ariko nawe niba uri umugabo wari ufite umugore utagukunda nanone ugenda ubimenya, niba uri umugabo ukaba ufite umugore ugukunda ukabishidikanya ariko ukabona adakora bino bintu, umenye ngo burya aragukunda. Adamu rero akomeza aragenda avuga ati ibyo ngibyo nibyo nifuje kuva kera, nifuje umugore ukunda abana, umugore twakwishimana mu rugo gihe turi kumwe, ariko nawe narabibuze. Nyamara rwose ndabona kase nubwo atwite arabyujuje byose. Nuko ibyishimo byakomeje kubasaga. Britney we yagiye kuzerera, ntabwo azi ibyabaye mu rugo. Adamu akagenda areba ka brasari umugore yamukoreye, akavuga ati nzakambara kandi nzakambara ibihe byose kuko umuntu wakampaye. Turahuje, duhuje ibintu byinshi cyane. Nuko umunsi barishimye, baraseka, bararya, baranezerwa. Ibikomere byose n'agahinda Adamu yaterwaga n'umugore we Britney kase yarayimuvuye mu kanya gatoya. Nk'uko nagiye mbabwira, nababwiye ngo buriya umugore ashobora kwibeshya agasohoka mu rugo, ariko nanone najya amenya ko ashobora no kuba hakwinjiramo uwundi kandi akaza akosora ibyo yari yarangije byose. Uwo munsi wabaye ibyishimo ku buryo Adamu atigeze yifuza ko uwo munsi warangira. Ntabwo yigeze yifuza ko Britney yataha, ntanubwo yigeze yifuza ko kase nawe yagenda. Ntabwo bigeze batongana nk'uko Britney yabigenzaga, bari bakwiranye n'ukuri. Kandi umugore nanone yari afite umutima wo gukunda umugabo no kumwubaha, ariko yari yaragize ibyago, umugabo we yitaba Imana mu mezi makeya gusa asiga muteye inda. Damati n'ukuri n'umugore dufite ibintu byinshi cyane duhuriyeho, iyo aza kuba ari we wanjye. Ariko nanone ntabwo ariko byagenze, yisanze mu rukundo na Britney w'umwirasi. Britney yaje gutaha, iminsi iratambuka, Britney nanone ari mu rugo arimo yiyitaho kugira ngo yongere yigendere. Damaraza ati none se mukobwa mwiza umerewe gute? Ati rero rwose ndumva nagusohokana tukagenda tukaba twakina umukino umwe aho bakunda gukinira. Britney ati ngo nguki? Umva rero Adamu nkubwire, narakubwiye ngo nge rwose iyo mikino ntabwo nge njya nyemera. Iyo mikino ntiy'abana cyangwa abasore badafite gahunda, kandi abangabo bose ni abantu nge najya nkunda. Abana simba kunda, n'abasore badafite gahunda mu mikino nabo simba kunda. Ubu ndagira ngo rwose ubihagare, kureke kuba igihoni bigezaho ngaho. Kandi nanone we kuba igihoni nk'inshuti zawe z'impombyi gusa, nakubwiye ko kandi nawe niba utekereza gutyo uri umuhombyi mubi cyane. Adamu arumirwa, umugore arongera aramutuka ati ahubwo ngiye ndumva twajya nko muri karabu tukabyina, nkazunguza ikibuno. Adamu nawe ati nange se ko nanga karabu, noneho ibintu byo kuzunguza ikibuno biragenda gute? Kubyina ingwatira ngiye ntago mbikunda. Ati abantu bakora ibyo ngibyo rwose ntago mpamva nabijyamo, abantu baba barimo babyina gusa ibintu bidafite icyo byungura ntago nanjye mbikunda. Ati ibintu by'ibisaku biba biri mu miziki bisakuza ntago nanjye mbikunda, kandi nanone ntabwo nabyishimira. Britney ati rero ndagira ngo ubwire ko ari ubw'imiziki bisakuza, ariko nawe urabyina nyine ubundi ukumva urishimye. Bakundaga ibintu bibiri bitandukanye, ugasanga umusore akunda gusinda, umukobwa akunda gusenga, barangiza ngo bagiye gushinga urugo ntago bashobora kuzishima. Umukobwa ati nanjye rero iyo mikino ya rwose irarambiranye, nanjye ntabwo nayikunda pe. Umusore ati ariko rero nanone imikino urabyumva
niba uri gukina na computer bagicaye kuri computer wenyine nta wundi muntu bangamira nta muntu sakuriza mukobwa ati none suragira ngo bigende gute kandi umusore ati nge rero ntago nshaka nyine kujya muri byo bikarabo byanyu ngo ndimo ndabyina rwose kandi ntabwo nzajyaho mu bihe byose nsigaje kubana nawe kumukobwa ararakaye Britney aravuga ati ariko kubera ko nduzi urakaye rero kandi nkamashaka gukora byose ngo ndebe ko wakwishima reka nemere nzajyane nawe nakundi nuko umukobwa atangiye kwishima ati rwose ndumva utangiye kugenda uhinduka noneho utangiye kumbera umuntu mwiza cyane ati noneho se iyi myenda nambaye urabona imeze neza se umusore arabaza ati noneho rero reka nkuzanira imyenda yindi ngiye kwambara pe tujyane ati ishati se urabona atari nziza umukobwa ati ishati ntabwo ari nziza ati rwose niba wambara kino gishati kimeze gutya ntabwo ngiye nakwemera kugendana nanjye njye ngerageza kukwigisha kugira ngo ugende ube umuntu mwiza ariko wowe bigaragara ko utabyitaho umugore atangira gusuzugura umugabo ndetse atangira kugenda amukritika ku bintu byose umugabo ari kugenda akora cyane ibitekerezo ari kugenda azana ikimwiza kigaragaza umugore udakunda umugabo we kuba umugore cyangwa umukobwa akeneye umugabo ntabwo bivuze ko abamukunda kugira umugabo ni kimwe kubona akujeho mukagumana ni kimwe ariko no kumugumana ngatagenda aracyo ni ikindi kandi nagira ngo mbwire ko buriya kumugumana bivuna cyane kuruta kumubona nk'uko umusore avuga ati rwose umbabarire njye numvaga ari byo byiza umukobwa arangije nawe aramubwira ati njye ntago nkeneye kuzakomeza kukwinginga reka ngende ngenyine njye kuryoshya ngenyine sha ntago nakabera gukomeza guta umutwe kugutaho umutwe reka nigendere nuko umukobwa arongera arasohoka kandi asiga umugabo mu nzu nanone ku yindi nshuro bapfuye ishati yonyine nuko adamu yasigaye yicara wenyine yibaza ibibaye byose ati ntago nakwemera uno mukobwa ibi nagenda nkorera Britney nuko yagiye kwikinira imikino agenda wenyine ngo ahure n'abandi basore n'abagabo bahuraga aho bakinira imikino ati se mumerewe mute bati rwose asamuwe umva twatwibereye ahangaha twanaguhangayikiye niba utari bunazi ati rwose munyangane nanjye nakerewe ariko naje nakundi ariko none hari utubazo nahuye natwo gusa ntabwo dukanganye cyane ati twahoze duhangayitse ukuntu ugiye guhomba umukino rwose mushyashya wasohotse uno munsi pe adamu ati rwose ubungubu iyo mikino ngiye ndumva ntakinayikunze cyane bati ho muri uraza kuba wakunda n'imikino akurikiyeho rwose bakiri muri ibyo ngibyo sinzi ukuntu adamu yarebye ku ruhande asanga wa mugore n'uwundi nawe yagiye kureba imikino nawe yakundaga imikino nuko adamu yagiye kumufasha kumanura umukino umukobwa ati murakoze cyane musore nuko kandi yamurebye asanga ni wa wundi kasi basanzwe baziranye musore ati rero ntabwo nari nzi ko rwose nagusanga ahangaha nawe mu mikino pe njye narimo nishakira inshuti ahangaha kugira ngo mbe nakina nazo nikundira imikino rwose kuba nayikina ikamara irungu kandi nanone iyindi minsi yose nkunda kuba ndahangaha kuko barambwiye ngo uno munsi wo gukina ngo uba rimwe mu cyumweru adamu ati niko bimeze nyine kasi ati nanjye ntabwo nzi ko wakabaye uri ahangaha rwose kuba waje kwikinira adamu ati njye ntago njya mpomba uno munsi wo gukina imikino yasohotse mishyashya ati none se ubungubu wakwemera ukaza tugakina nase mukobwa ati ntabwo mbizi rwose nanjye ariko urakoze cyane kuba umfashije kuba nabona uno mukino mukobwa aravuga nuko bemeye kujya gukina na nuko kandi adamu yicaye yishimye kuko abonye umukobwa wo gukinana umukino nakubwiye ngo uyu mugore umwe asohotse hashobora kuba hakwinjira uwundi ariko nanone y'umugabo nawe asohotse hashobora kuba hakinjira uwundi buri icyo uba ugomba gukora ni ukubaho uwo mwashakanye cyangwa mukundana kandi ugakora byose kugira ngo yishime ukamwubaha ukubaha ibitekerezo bye mukicara mukajya inama mugahuza nayo iyo byanze usanga akenshi musenya urukundo rwanyu nuko bakomeje gukina ibyishimo biba byinshi cyane hagati ya adamu na kasi n'abandi bantu bose bahuriye aho ngaho adamu akomeza kugenda avuga ati rwose ni ukuri uno mukobwa ni ukuri turakwiranye kubera ko dukunda ibintu byinshi cyane kandi bimwe dufite intego zimwe iyo turi kumwe abaseka yishimye ureke Britney kandi none guhura nawe n'ibyishimo byongera imbere ibyishimo akunda abana nanjye ndabakunda akunda imikino nanjye ndayikunda iyo turi kumwe tuganira ku bintu biteza imbere kandi byo guhumurizanya by'ibyishimo ni ukuri twese tugaseka ni ukuri turakwiranye kandi afite urukundo nubwo nta mugabo afite adamu akomeza kugenda avuga ati ni ukuri kuba ndi iruhande rwose bituma nanjye ndumva ndi umuntu w'ukuri kandi ni mu buryo bw'ukuri bwa nyabwo ahari yambera n'umuntu rwose mwiza kandi wamfasha kubaho muri buno buzima adamu aravuga ati kandi nanone amaso ye n'inseko ye ni ibintu bigaragaza ko nta mbere kaba afite cyangwa uburyarya cyangwa ibintu agenda amisha buriya disingu y'umugore nanone atagukunda usanga hari amabanga menshi cyane agenda guhisha ugasanga ibintu byose agenda afite imbereka ariko niba ufite umugabo ukaba umukunda ntukabikore niba atari byo koko mukaba mwarahubutse umunsi umwe muzatandukana kasi nawe agendaga yitegereza adamu
hakabana no umusore mwiza afite ibintu byinshi cyane bahuriye iyo bari kumwe babishimye kandi afite umutima mwiza wo kumugira neza no kumufasha. Nuko Britain yaragiye arangije aza aho bakinira asanga imikino igeze kure, asanga Kasi na Adamu bibiriye mu mikino. Adamu ati se Britain uraje se? Ati ndaje nyine. Ati njye nagiye muri karabo ndishima ndabyina kandi nishimye cyane birenze uko bitekereza. Ati rero nagira nkubwire ko wagize amahirwe ubona umukobwa mwiza cyane w'ikizubazuba w'igitomati w'igisupusupu nkanjye nge Britini. Ariko nanone wanesheje agaciro wanga kuza kubyina nanjye sha, wanze no gukora ibyo nifuza byose uhitamo gukora ibingibi kwizera mu mikino. Mukobwa asomera Adamu, wemeye kuza gukina no mikino n'abantu babahombye gusa se? Bose barababara abisabahombye. Wemeye kandi no kuba uri kumwe n'uyu munyamwanda gusa mu mugi wose yongo no mukobwa ngo twite ngo ntazibye. Adamu ati ariko Britain ceceka kure amagambo mabaho ngaho. Britain ati ceceka afunga umunwa se mbanze nkusomere. Ese ni ukubura ikiwumva nagumana n'umuntu umeze nkawe tugakomeza tukabana? Umuntu udashobora kumenya n'ikintu nkunda, umuntu udashobora kumenya n'ikintu kinkwiriye njyewe kandi ni mwiza. Ndagira ngo mbwire impamvu imwe gusa utanyubaha ngo ugende ugendera ku mategeko yanjye yose. Ati si urabona ari ukubera iyi mpamvu ngiye naba ntatandukana nayo ngo nigendere nkuve iruhande nkubise. Kandi Adamu yakoze ibintu byose kugira ngo ashimishe umugore, yemera kujya amutekera, yemera kujyamo amafaranga, ariko umugore arabyanga ntabwo yamukundaga. Ati ndagira ngo mbwire impamvu imwe yonyine gusa. Adamu ati ariko mbere y'uko dutandukana ndagira nkubwire ko rwose twitanagaho, naragukunze kandi nagukoreye ibintu byose bishoboka. Mukobwa aranga ati oye, ibyo ngibyo ntabwo nabyemera. Turakeka ko se ibyo bintu byo kumbwira ngo ngiye nawe twitanagaho twarakundanaga, urakeka ko ari ibintu ngiye byampindura se? Kasidisi nawe yitegereza umukobwa n'ubugome bwe n'amahane abura icyo avuga. Ati ngiye buri gihe nahoze nkugirira ubuntu n'imbabazi nkemera kubana nawe, ubundi ngiye nta nubwo nkwiranye nawe kuba nari kumwe nawe n'imbabazi nakugiriraga. Abagore benshi cyane beza burandi ko batekereza, ariko rero mbabwire ngo ni amakosa. Niba ubana n'umugabo we nubwo aho uri mwiza cyane ujye umenya ko burya wabikwiriye, ntagomba kumbwira ko ari imbabazi umugirira. Abagabo barabyanga cyane. Ati nagira nkubwire ko rwose kuba narakuzanye muri uru rukundo rwanjye nawe ari impuhwe nakugiriraga, ariko none ntabwo wigeze unyumva. Abagore benshi cyane ibyo bituma basenya we n'ibindi iyo bari gutekereza, babumva ko umugabo wabo ari imbabazi bamugiriye kandi katajya bitaho uko bashaka. Britain arakomeza ati rero nagira nkubwire ko rwose wagiye witwara gutya, ariko ikintu cy'ingenzi kuri wowe nicyo nagiye ndigutekereza, ino mikino niyo ugenda witaho se? Nugafata imikino babare gukina byose arabimena, abantu bose barumirwa bari baje kwikinira. Ati nagira ngo uryoherwe imikino yawe rero kandi rwose uryoherwe n'uno mutende wawe utwite, umuntu utagira n'umugabo wo gusafa akayakiri n'inkombe bakimutera inda. Ati nagira ngo mbwire ko rwose uyu muntu arashobora kuba atera n'umwaka umuntu usaba atera inda bakanapfa, nawe kandi ashobora kuba abana n'amakobise pe. Nuko umukobwa disikasi yagize agahinda aravuga ati mumbabarire ariko ntabwo nagenda nanone ntabwiye uno mukobwa w'umwirasi gutya. Ndagira ngo umenye ko wa mukobwa wa Britain nta gitekerezo ufite ku magambo urimo urahuraguraho ngaho. Ndagira ngo ubwire ko rwose umugabo wanjye yarakurenze, ntabwo ari igihoni nkawe, kandi yari intwari, ntabwo ari umuhombyikazi nkawe. Twamara igihe cyinshi cyane dukundana turi kumwe, ntabwo gerageza mubera nkawe. Icyo nakubwira ni uko habayeho impanuka gusa, twabaga mu nzu ifatwa n'inkongi iramuhitana, ntabwo ngiye namwanze nk'uko nawe ugenda wirata. Ariko nagira ngo ubwire ko yapfuye arimo arakiza abantu, kandi akije abantu barenga 16 n'intwari we, ntabwo ari umuhombyi nkawe, urabyumva se? Ndagira ngo ubwire ko afashe ubuzima bwe abuha abandi kugira ngo babeho, ariko ubuzima bwawe ushobora kuzaribwa n'inyo gusa, nta wundi muntu buhaye. Ndagira ngo ubwire ko ikintu namenye gusa n'uko namenye ko yanasize anteye inda sha, kandi ibyo ngibyo namenye nkimara kuva kumushyingura, urabyumva se? Bose disi barababaye, nanjye ndumva mbabaye. Ukuntu ushobora kuba wikundana n'umuntu mwiza mukwiranye mumwishimiranye yarangiza akitaba Imana, gusa amahirwe yitabye Imana amusigiye inda nabyara umwana azamubera urwibutso rwiza cyane. Ndagira ngo nkubwire ko impamvu niyimutse nkava aho twari dutuye, ntabwo nashaka kuba muri iyo nzu yafashwe n'inkongi gutyo, inzu yari imaze gusaza kandi twari tunafite n'inzosha. Reka wewe gusa ugenda ufata amafaranga uyajya kuyaryoshyamo gusa ugura amakanzu ngo n'amazahabu. Britain atega amatwi umukobwa arimo aramusomera ati wibintu urimo rwose umenye ko uri umuhombyi mubi cyane. Arakomeza aravuga ati rwose ngiye namaze amezi menshi cyane ndira kubera ko nari maze kubura umugabo wanjye nakundaga, ariko abo twatangiranye yari yanze kubivuga bagihura kuko yari yabonye ko n'umukobwa ari umwirasi, ndetse nabo bari gukina nawe ntago bari bamuzi. Arangira avuga ati reka mbabwire mbibwire mumenye mwambonye ndi mushya. Ati namaze amezi menshi cyane ndirira muri iyo nzu njyenyine, nibaza ukuntu nabuze umugabo wanjye nakundaga nawe wankundaga,
kuntu yatanze ubuzima bwe gufasha abandi bakabaho we akitaba Imana. Ariko wowe wa mukobwa Britney, ndagira nkubwire ko nta burenganzira ufite kandi nta n'ikintu cy'ukuri na kimwe ufite mu bintu byose ukora cyangwa uvuga. Ibintu byo kwirata byo kwita abantu bahombye ubivemo. Nuko Britney narangije rero yegera umukobwa arambwira ati buri kintu cyose watekereza cyangwa wavuga, reka nkubwire ko ngisha ntago nabyemera. Nuko Britney kandi yarasohotse arigendera. Bakinaga aravuga ati rwose ntushaka kugendesha. Nuko Adamu arangije arahaguruka aravuga ati rwose mwese mumbabarire. Mumbabarire ku mugore wanjye rwose mubi cyane n'amagambo mabi amaze kubabwira mwese mwumvise mwihangane. Kananjye mbe nagenda njye kureba umugore wanjye numve ibyo avuga menye n'icyabaye. Batari kuboretse kugenda nawe Adamu ntagaruka nguko wagenda. Ndagira ngo ugende ariko udatekereza ko hari ikintu kibi waba warakoze cyatuma umugore wawe yitwara kuriya. Ahubwo uriya mugore niwe rwose uba warengeye agakora ibintu bidakorwa. Ntabwo yakaba yagusuzugura ngo ubyere no kurwega aza kugutukira mu ruhame agakoze isoni gutya. Aza no kukwirataho ngo ni umuntu urenze ngo yakugiriye impuhwe. Adamu atariko nyine urumva yifuzaga ko nagenda nkamusohokana nkajya kumubyinisha ndabyanga. Baramubwira bati none si wowe wumva gubishaka ubundi. Adamu ati oya ntabwo njye nabishakaga. Nuko arangije aramubwira ati rero niba utabishakaga nyine ndagira nkubwire ngo ni byiza cyane kuba wakora ikintu wumva uri kwiyumvamo ushaka. Ntabwo ari byiza ko wakora ikintu umugore ari kugutwaramo gusa kandi utanakunda. Agomba kubikubahira ibyo adakunda nawe akabimwubahira ibyo akunda, ariko ntabwo mugomba kubipfa. Gusa none ntabwo akwiriye kuba yasanga gutukire mu ruhame nk'uku nguku. Ntabwo yakabaye aguhohotera. Ugomba kuba uri kumwe n'umuntu kandi umuntu wumva atuma wumva uguwe neza, ukumva wishimiye ukuri. Nuko Adamu yaragiye yitegereza umukobwa utwite kasi aravuga ati uriya ratawi iyo turi kumwe mba numva nishimye. Baramubwira bati wowe na Britney nta byanyu bizigera bikora. Turabikubwiye uno munsi niba utekereza ko hari ikintu uzigera ukemura ku bintu bitazigera bikunda kubera ko mudakwiranye kandi nawe akaba atagukunda ari umwirasi gusa ntabwo bizigera bikunda. Adamu ati urimo urambeshya ntabwo nabyemera, njye ndumva bizagera bikagenda neza umunsi umwe. Uriya mukobwa Britney ni mwiza cyane rwose numva natanga buri kimwe cyose kugira ngo mbone ubwiza bwe. Reka ngende mbe namureba. Nuko bwarakeye Adamu ajya kugura impeta nziza cyane ya diyama nk'uko yabitekerezaga. Ndifuza ino meta rwose mbe nayijyana njye kuyambika umukunzi wanjye Britney. Adamu aravuga kobwa ati ino meta irarenze we, ni impeta rwose ya fiancé yambika umukobwa agahita yemera ako kanya. Ashobora kuba akundana n'umuntu urenze cyane kandi mukwiranye by'ukuri. Adamu ati niko bimeze rwose ararenze. Umukobwa ati none se mbere yo kugura ino meta nabanza nkagira ikintu nkubaza kimwe, ese uwo muntu ugiye kuyigurira uramukunda by'ukuri? Ati nibyo rwose ndamukunda by'ukuri. Ati rero ndagira nkubwire ko buriya abantu benshi batekereza ko buriya impeta nziza ihenze ari ishobora kuba igisubizo cyatuma wenda umukobwa wakunda by'ukuri. Bagatekereza ko kandi impeta ishobora kuba yakemura n'ibibazo byose biri mu rukundo cyangwa mu mibanire yabo. Wenda ngo muguriye impeta ihenze nkayimwambika ngo yamenya ko mukunda ngo akanyubaha. Ariko nanone abantu buriya batekereza ko kuba umugabo yagenda akapfukama imbere akabambika impeta ko nanone ari ibintu biba bihagije birangiye, kuko hari abagabo benshi cyane babikora bikarangirira aho ngaho. Ariko nanone ntabwo ari byo. Ariko nanone ushobora kubikora umukobwa akabyemera akaba yagukunda, ariko se nibyo bizatuma wishima iteka ryose se? Ati rero wa musore nagira nkubwire ko impamvu nkubwiye ibi ngibi nifurije ko wenda wayitakaza amafaranga ariko umunsi umwe ukazagira ibindi bintu bikugarukira, urukundo rukakugarukira. Ati nagira nkubwire ko ino mpeta igira igisobanuro gikomeye cyane, gusa iyo uri mu rukundo kandi ukaba urusangiye n'umukunzi wawe nawe utari mu rukundo nta kimaze. Umugore aramubaza ati none se wizeye neza ko ino mpeta koko igukwiriye, ko ari impeta ihenze cyane ya diyama? Wizeye ko amafaranga wayitakazaho yose koko bigendanye n'urukundo rwawe ukaba koko urusangiye n'umukunzi wawe, cyangwa uri gutekereza ko nuyigura aribyo bizakugendekera neza gusa akazagukunda? Nk'uko nabikubwiye impeta yonyine ntabwo ishobora gutuma ibintu bigenda neza. Nuko Adamu aratekereje ati ngiye ndumva mbyizeye ko ndi mu rukundo hamwe nawe, temereza iyo mpeta rwose nyijyane. Nuko arangije rero umugore abwira Adamu ati iyi mpeta ndayiguha ariko nagira nkubwire ko nawe wambaye rwose akaburasari keza. Niba ari fiancé wakaguhaye ugiye kwambika ino mpeta bizahuriranamo, kuko nako gafite agaciro. Niba ari we wakaguhaye akwiye ino mpeta, ariko niba atari we ntabwo akwiye ino mpeta. Umugore aramuhanoreye aramubwira ati rwose umuntu waguhaye impano nubwo yaba ari ntoya uwo ni we ukwiriye nawe iyindi. Ariko niba uwo mukundana ugiye kuya ntacyo nigeze aguha cyangwa ntacyo nigeze gukorera,
umenye ko rwose adakwiriye iyo meta. Bura dise ngabagabo na bakunda impano ariko abagore benshi cyane ntabwo babizi. Abagore benshi cyane babicye bategereje ngo umugabo ampereze ngangurire bo ntibagira ikintu bakora. Bakavuga ngo buriya ngo kuryama nawe ngo birahagije ariko ntabwo biba bihagije nabyo. Umugabo na akunda impano akunda umuntu umubwira neza. Kadamu yakomeje kwitegereza akaburasari n'umugore wakamuhaye kasi avuga ati n'umugore ibi ntambwiye birakomeye cyane. Nuko Kadamu yaragiye aho yabana na Brittany. Aravuga ati nizeye kuri mu nzu rwose ngiye kugutungura uzinkingurire mpita kwambika impeta. Ati rwose Brittany ndagira ngo umbabarire. Adamu arivugisha ati ntabwo nzi ikintu wifuza ko nagukorera. Hari wenda wambwiye ko ukunda impeta kuko ni impeta ya diamant. Reka nyikwambike hari wenda uzanyubaha uzankunda kandi uzanyumvira. Ariko nkuko nababwiye nababwiye ngo buri abagore beza cyane harije bibeshya ko ibintu byose umugabo akorera aba ari kubigura kubera katara akwiriye kuba ari kumwe nabo bakabisuzugura byose bakumva ko ari ikiguzi umugabo arimo atanga kugira ngo abatunge. Ariko nagira ngo ubwire ko umugabo wese ibyo yakora byose abakwiriye icyubahiro ntabwo aba ari kwigura. Nuko Adamu yakomeje kubitekerezaho ati rwose Brittany reka mbe nakwambika imiti ihenze cyane ya diyama hari wenda uzanyubaha uzanyumvira. Wanze ko tubyara waransuzuguye warantutse ariko nta kundi reka nihangane. Nuko Adamu yakuye imita akagenda yibuka amagambo yose bajya yamubwira akibuka ukuntu umwana yavutse ati rwose ni ukubera icyo n'umukunzi wawe ari umugome ari mubi. Akibuka uwayimugurishije ukuntu ajya amubwira ati rwose iyi mpeta koko urumva ikwiriye umuntu ugiye kuyambika se uramukunda by'ukuri ese musangiye urukundo cyangwa uri murigura. Akibuka ukuntu Brittany yamusanze mu ruhame akamukoza isoni akamena imikino yose bari barimo bakina. Akibuka ukuntu yanze ko babyarana. Akibuka ukuntu bajya amubwira ati rwose ugomba kuba uri hamwe n'umuntu ukwitaho umuntu utuma wumva wishimiye uwo uri we. Akavuga ati nompeta ni ukuri ishobora kuba nanjye ishaka guhubuka kuba nayimwambika. Akongera akibuka ukuntu yishimye ubwo ari kumwe na kasi yaje kuba ari bari kumarera umwana ukuntu bahuriye mu mikino bagakina bakishima ukuntu kasi akunda abana ukuntu Adamu nawe akunda abana ukuntu Adamu yifuje kugira umuryango ariko Brittany akaba yarabyanze. Aravuga ati ahari rwose nompeta kuko ihenze cyane ya diyama Brittany ashobora kuba atayikwiriye. Buriya ngo uko byagenda kose ngo ibintu ugenda ukorera umukunzi wawe umugira namufata nabi bigenda byiyegeranya akazabona n'abantu bakamugira inama cyangwa akazabona ukuri cyangwa akazabona umuntu ugusimbura ukosora amakosa yose ugenda ukora akaba yazakwanga akaba yakwikundira ubundi kandi ukazabyicuza igihe cyose. Buri kintu cyiza ni ukubaho uwo mukundana uko yaba ari kose uko yaba ateye kose ubukene bwe bwose ubukire bwose imiterere yose ukayubaha. Ariko nanone abagabo bo bagakunda umuntu wubaha amategeko yabo ndetse akanabubahisha mu bandi. Ariko Brittany we ntabwo ariko yabigenje yagiye amusebya gusa namutuka. Nuko Adamu byakomeje kumucanga ndetse nkora iki kandi ati ndaza kuba napfuka amagutya nindangiza mubwire nti rwose Brittany ni wo kwiriye ino meta ya diyama. Atari kose noneho ko numva ntangiye kwimvamo kasi nindamuka mvugishijwe nkavuga ngo kasi biragenda gute. Ati numva biri kunshanga nanjye mu bwonko byivanze ahari kuko no mukobwa Brittany dushobora kuba tudakwiranye. Ariko nanone reka mbikore tumaranye igihe rekanye mwambike ngenda tekereza ko dukundana. Ariko nanone hari ukuntu usanga umukobwa ajya kumusore kamwizirikaho kandi ari kugira ngo ajya amukuraho amafaranga yo kubaho ajya amukuraho amafaranga yo kwambara ajya amukuraho amafaranga yo gusohoka ajya amukuraho smartphone ihenze ariko atamukunda. Brittany nawe niko yabanaga na Adamu. Nuko Brittany yarakinguye asanga Adamu arapfukamye afite impeta ya fiyansaye aho kugira ngo yishime ngo avuge ngo umugabo wanjye arimo aramproposa arashaka ko tuzakorana n'ubukwe. Yaraje ati mana yanjye we Adamu we urimo bicyangahase kandi niko ubuse urimo urashaka kumproposa se niko reka Adamu we koko se cyangwa urimo urankenesha sha ese Adamu we impeta nakweretse niyo waguze cyangwa wagiye wigurira ibindi bintu ubonye umva agashinyaguro n'agasuzuguro. Nuko araje arabanza yitegereza aho kugira ngo avuge ngo yinyambike aho kugira ngo ahitemo umugabo aho kugira ngo ahitemo urukundo rwa Adamu araza yitegereza impeta ngo arebe ko ari ya diyama koko. Mana we mbega ikimeta yowe ubuse niyo ra cyangwa si yo. Brittany yakoze ibintu bitigeze bibaho kubanza kwitegereza impeta umusore agiye kukwambika ngo urebe ko ariyo koko ko ariya diyama wamubwiye ubuse no meta mana yanjye we tuzajya kuyihinduza se ntacyo upfa kuyinyambika wenda tuzajya kuyihinduza pe. Nuko Adamu aravuga ati oya ibintu urimo uravuga Brittany ntabwo nabyemera ibi bintu koko ni amafuti n'ubuswa n'ukwibeshya iyi meta ntabwo nayikwambika ntabwo ari njye ukunda ahubwo ukunda imitungo yanjye. Ndagira nkubwire ko rwose twaribeshye njyewe nawe twibeshyanyeho ntabwo dukwiranye imyaka yose tumaranye ntabwo wigeze unkunda
nta nubwo dukundana ngenda gukunda ariko we ntabwo nkunda atamo aravuga ntabwo dutekereza ibintu twakoze kuva kera hose byo twanyuzemo nibwira ko turi mu rukundo kandi wowe wibereye mu bindi kandi nanone ntabwo nifuza kuba nagumana nawe uri umukobwa mubi uri umukobwa utankunda uri umukobwa umva kuri mwiza cyane k'ibyo gukorera byose mbade kukwiguraho ko ntakwiriye kuba nakundana nawe uri umukobwa utarigeze nkunda utifuza ibintu nk'ibyo nifuza utanyubaha uri umukobwa wansuzuguje none rero ntago nifuza kuba nagumana nawe Britney ati ntabwo wakwemera kunkorera ibi ngibi bihangane ntabwo wampinduka ngo unyange nubwo ntitwaraho gutya tumara giye kirekire ntabwo wampinduka ngo wange kunkunda urabizi mbana nawe kandi ngukorera byose nubwo ngusuzugura ariko mbana nawe gusa none yabanaga nawe kubera ibintu amukuraho kubera ubutunzi n'amafaranga agenda mukoro n'imyenda ihenze gusa ntabwo amukundaga Britney nakomeza arabaza atari kose none uratekereza ko nonyanga ngenda ajya kuba hehe Disability ni bana banagara kugira ngo yibonere namaramuka ariko atamukunda ati nta hantu mfiteho kujya ari ukunda abantu birata kandi ugasangana none nubwo birata ntacyo kwiratana bafite usibye ubwiza bwabo n'ikimero cyabo Britney nawe niko byagendaga gusa ariko agakora ikosa kirata no ku mugabo we Britney ati rero urabizi kadamu nta mfiteho kujya simfite n'akazi kandi ni karita yanjye nagendaga nkorerizaho mbikuza amafaranga yose byararangiye ntago nemerewe kuba naguza andi mafaranga tamati Britney rero rwose ibintu byose urimo uravuga ntago mbyumva niba udafite iyujya ugume muri nonzo kugeza igihe uzabonera handi hantu ho kujya kuba njye ndashaka kandi hantu njya kwibera kugeza igihe uzimukira ukavamo kandi nanone ugomba kuba wakemura ibibazo byawe byose kubera ko wagiye unyitwaraho nabi nkaho ntari umugabo wawe wanyumye agaciro wamfashe ngo ntacyo maze ko ibyo gukorera byose ari kukwigura ko nakwiriye kuba nakundana nawe nkuko wagiye unabivuga wambwiye ko ari amahirwe kuba ndi kumwe nawe nyamara njyewe numva ko ndi umugabo nkwiriye urukundo Britney ati ariko ntabwo wankorera ibi ngibi ngo wanse kuko wiboneye adamu arigendera ati ntabwo wakwemera kuba wansiga ngo nsiganga ngo utandukane nanjye Britney aravuga adamu ati Britney rero rwose ndakubwiye ibyanjye nawe birarangiye maze kubona kutankunda ku munota wa nyuma iyi meta ntabwo ikwiriye n'urukundo rwanjye ntabwo rukwiriye n'umutima wanjye ntabwo ukwiriye adamu aravuga nuko Britney yasigaye mu gahinda sigararira kubera amakosa yo gusa yo kwirata no kumva ko adakwiranye n'umugabo we kubera kumusuzugura no kudahitamo amahitamo ye no kujya kumukoza isoni mu ruhame akavuga ngo ngiye rwose kuba ndi kumwe nawe n'imbabazi nkugirira ubu ntabwo ukwiriye uno mubiri wanjye kubera yavuze ngo uyu mubiri wanjye n'iki kimero cyanjye no kukuntu nteye ntabwo najya kubyangiza ngo ndikugutwitira umwana nuko adamu yasohotse yihuta asanga kasi n'abarimo arataha arimo arakingura inzu ye ati rwose kasi uretse gukingura mbanze nkubwire ati none n'ibiki byabaye adamu umukobwa arabaza adamu akagira nkubwire ko rwose ubu ngubu ndimo ndahunga ndimo ndirukanka ndimo ndacika Britney ntabwo mushaka biragaragara ko nta hantu mfiteho kwerekeza ariko nagira nkubwire ikintu kimwe kasi ndagira nkubwire ko nagukunze buriya kuva nakubona uri umukobwa mwiza cyane kandi ufite urukundo rw'ukuri kandi ukeneye umukunzi w'ukuri namaze kumenya ko dufite ibintu byinshi cyane duhuriyeho ntabwo nakwemera ko uzancika tudakundanye utambereye umugore ntakubereye umugabo kasi ati none se Britney wawe bimeze gute kandi urabizi ko ndatwite nkite nditari yawe ese uragira ngo bizagende gute adamu ati njye Britney twatandukanye ubu rero ndagira ngo ngembe nakwigumanira nawe dukundane ngufashe muri uru rugo rwawe ngufashe mu gihe cyose utwite muri amezi yose utwite ko ngiye nikundira n'abana ukwiriye urukundo ukwiriye kwitabwaho no mu gutwita kwawe kandi nanone ndagira ngo n'umwana we nzamwiteho nzamwereka urukundo nuko kasi arishima abona umuntu umubwira amagambo meza adamu aranje amufata ibiganza n'ubwira ati rwose uranshimisha niwo unezeza wanzaniye ibyishimo ubwo nari narishwe n'agahinda wampaye agaciro ubwo nari narakabujijwe na Britney kandi nanone ibyishimo ni cyo kintu cy'ingenzi cyane kuri njyewe kuva na kera tugihura niko nakubwiye ati ikintu cya mbere tugomba gukora ni ukuzana ibyishimo kuri ino si tugahera ku bakunzi bacu nawe uzazana ibyishimo kuri ino si kandi uzahere ku mukunzi wawe cyangwa mwashakanye icyo gira ubuzima TV ikwifuriza kasi ati rero ubu ngubu rwose nanjye ndajya nkubwiza ukuri nuko naragukunze kandi cyane ariko nanone nyihanganira reka dutegereze nibura mbanze mbyare ubu se koko twajya mu rukundo ngi twite n'umugabo wanjye akitaba imana hataranashira n'amezi atandatu ihangane n'ukuri
reka nibura mbanze mbyare tuzajya mu rukundo rwacu ntagitwite mfite umwana. No kuri ndagukunda rwose, ariko ntabwo niteguye kuba najya mu rukundo nawe akakanya. Ndabizi kuri umugabo mwiza, Kasi aravuga, ndabizi ko duhuje ibintu byinshi cyane, ndabizi ko duhuje urukundo, ariko ihangane. Nuko Kasi arangije ahoza Adamu aramubwira ati ihangane, ntabwo birangiriye ahangaha, turi kumwe. Nuko kandi Britney yishwe n'agahinda, ajya mu gahinda kuba wenyine umugabo aramwihorera. Nuko Adamu yagiye mu byishimo kubera ko yabonye umuntu bahuje. Nakubwiye ngo umugore ashobora gusohoka mu rugo, ubundi akarwinjiramo kandi akaza akosora ibyo umugore wa mbere yishe byose, ndetse kandi umugabo nawe ashobora gusohoka mu rugo, ubundi mugabo akarwinjiramo kandi akaza akosora ibyo umugabo yishe byose. Ariko uko byagenda kose, ugomba gukunda uwo mubana kandi ukagenda umwubaha, ndetse ukagenda wisanisha n'intego ze mu rukundo. Ibyo agutegeka byose ukagenda ubyubahiriza niba ntacyo bigutwaye, kugira ngo ubashe kumugumana. Ko kugira umukunzi ni kimwe no kumugumana ni ikindi. Nuko Kasi arangije amubwira ati rero nanjye nari ngiye mu nzu, nanjye kuba nagira utuntu nteka nshyira ku murongo, niba ushaka kuza tukaba turi kumwe, injira ni karibu. Adamu aravuga ati rwose ni ukuri, reka ninjirire, reka nze, karibu yawe ndayemeye. Nuko binjiye mu nzu ngo bakomeze kuba baganira ku rukundo rwabo. Gira ubuzima nawe, abagenda bageze agakuru kose uko kagenze, tugenda tuniganirira ku mabanga y'urukundo ndetse n'urushako. Reka nkubwire agakuru n'ahangaha karangiriye. Niba utarakana subscribe, wabikora nonaha. Bye bye, nawe ubutaha turabakunda cyane.